Ibibazo gusa twe turabizi. Mukobwa vayo. 小诺， Nuwo. 别生气了行吗？ Bare windakara basi. 诺， Nuwo basi, reka kundakara. 是吧？ Nta kintu ufite cyo gukora kindi. 新的事情生气，我说了，这是你第一个项目， Kuko nabikubwiye, umushinga wawe niwo nashyize imbere, nta bindi. 后续的资金马上就会到。 Amafaranga yandi yose azaza vuba vuba cyane. 不用了， Ntabwo bikenewe. 这件事情以后 Nyuma y'ibi ngibi sinkeneye kongera guhangayika. 那你也别找张舒宇啊，他是业内出了名 Ntabwo wakaje kureba kariya gasore, ariko 的，为了利益不择 kuko urabizi neza ko muri runo ruganda rwacu dukoramo ibintu bijyanye n'ubwiza, niwe muntu wa mbere ubeshya 端的小人。 ndetse buri kintu cyose agikorera inyungu. 好吗？ Andi mahitamo wansigiye ni ayahe, ko amafaranga batwaye? 我知道这件事情， Byose ndabizi, papa niwe ubiri inyuma. 他不想自掏腰包给白夏补窟窿，就 Kubera ko byaramunaniye kwishyura bayisiya, kwishyurira bayisiya ideni yamuguririje 拿起我 ku mafaranga ye bwite, none arashaka ko ngiye ngiye mutwara ku umushinga wanjye, mukaba ariwo mutwara amafaranga kugira ngo yishyure ideni rya bayisiya. 你怎么知道的？ Ubizi gute? 所以你这种绥靖政策， Iyo niyo mpamvu ibintu byawe by'ubwumvikane byanze gukora. 把我妈拿回股权， Uri kugeza gufata mama 给她吃干抹 ngo umufashe, ariko n'utwawe bazatwiba. 沈家河。